Ndabasuhuje mwese, mbahaye mwiriwe. Turi mu mwanya mwiza, twongeye kubona umwanya mwiza wo kongera kuganira namwe, mbagezaho kimwe mu gisubizo cy'umwe watwandikiye atubaza umuti, umuti ukemura ikibazo cy'ububabare, ububabare mu mubiri. Uwo murwayi yagize ati: "Ndwaye amaguru arababara cyane, ndwaye umugongo urababara cyane." Niyo mpamvu dukoze iki kiganiro kugira ngo tubazanire umuti mwiza, tubahe umuti, dusubize ibyifuzo byanyu mwe mwatwandikiye. Umuti ugira ute? Uravuga ati: "Ndababara aha n'aha," egera hino wumve uko wakivura ububabare bw'umubiri. Impamba Nshya niyo ibagezaho iyi gahunda yose, wibuke gukora subscribe, share na comment kugira ngo dufashe benshi, tugeze kuri benshi umuti wabafasha kwivana mu bubabare barimo, wabafasha kwivana mu bibazo barimo. Umuti rero tugiye kubagezaho uyu munsi urashaka ibi bikurikira: uragenda ushake ibibabi 15 bya avoka ikiri ntoya, hanyuma ubundi ushakire n'igikukuri, agakukuri gatoya, hanyuma ubundi numara kubibona turategura umuti ku buryo bukurikira. Umuti wacu turawutegura dufata bya bibabi 15 twashatse, tubyoze neza, nitumara kubyoza neza dufate litiro 1 y'amazi, iyo litiro 1 y'amazi niyo turi bushyiremo bya bibabi, hanyuma dushyire mu isafuriya ducane, nitumara gucana bigiye kubira dushyiremo ka gakukuri gatoya nababwiye, hanyuma ubundi nibimara kubira bitogote bitogote ku buryo biramara nk'iminota 10 biri kubira, hanyuma nibimara kumara iminota 10 bibira turakuraho wa muti wacu uba ubonetse, hanyuma ubundi dushyire tuwuyungurure neza, tuwushyire mu icupa ryiza kugira ngo umuti wacu tuwutegure neza nta myanda, nta mikorobe. Hanyuma numara kubona uwo muti, wowe ufite ikibazo cy'uburibwe mu mubiri, ufite ikibazo cy'uburibwe bw'umugongo, uribwa mu maguru, ndagusabye kugira ngo uze ukore uyu muti, hanyuma numara kuwukora urawufata ibiyiko 2 mu gitondo, ibiyiko 2 saa sita, ibindi 2 nimugoroba, hanyuma mu gihe cy'iminsi 4, hanyuma ubundi urabona gukora kw'Imana, uburibwe wari ufite bwose burashira, wongere ube muzima. Murakoze, umuti twari tubafitiye uyu munsi ni uwo, kandi nakagaruka. Mwibuke gukora share na comment na subscribe kugira ngo benshi babone izi videwo zacu, zibafashe, zibakure hirya no hino ho kwirukanka mu bapfumu, ahubwo mwebwe ubwanyu mwivure ubwanyu maze mukire kandi mutere imbere, igihugu cyacu nacyo gitere imbere. Murakoze, mugire umunsi mwiza.